mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV z'uyu wa gatatu itariki n'izingahe seri turi kutaki 31 z'ukwezi kwa gicurasi ahita gicurasi umuntu arayicuranuye sibyo de gicurasi umuntu arayirengesha nayigiye kujya mu handi Ei, Na titre ko duhe kuri onana nta titre ko onana bimeze bite. Ah duhari titre. Na ikoze. Ko dukeneye titre. Akoretse ko nuno jari titre uretse kwiduha kuko. Na ikoze. Hari waduha video nziza rwose ya duhari. Bita Musi Denis. Tubanze titre kibanze ibanze igiri. Ibanze igiri ikintu ikora. Ibanze ive mu nzira. Eh. Ndera dukeye titre. Nkubwo ari umuntu na post ndira video ya Musi murahita mbwiye. Ngo abafana baba barenze kwi. Azi ko ari umufa. Eh. Nazi ko ibintu yavuze Deni abifite amakuru menshi imyaka yanatambuze bagaze ko bivanze na experience burazi ko ari nk'ibintu umuntu yapfuye kwivugira abantu baba babizi cyane amafaranga ibyo avuga nibyo ako nayafate banamugereke cyangwa se we yigerekere ku ngufu yirwaje ajya ashaka nk'umukobwa w'indobanu ukunze ngomba gukora sisiteme sarupongo ubundi se ntazaba abyemere wese usaba ahita b'umunyarwanda mwese ubundi iyo bwaba atari umunyarwanda sarupongo se yari we sarupongo se ntiyasize yongereye umubare w'abana bari i Kigali meze nk'abana bihuye bacane batazwi base abitwa ba Meshak ba Eliya Meshak abana hagiye ruvumbu niyo yari ruvumbu yari ruvumbu ni nuko tatuwe yanga ashobora afite y'umwana Romarisa nawe yari aha kuko ihuye yari abana benshi bacanye ruvumbu yakinnye umukino kuko ruvumbu yavunnye na Celestin ndashimye ruvumbu yakinnye umukino ubarase rwakiniraga match abiri hano ya Congo Rwanda turashaka rero kimwe cya kane bari mu itsinda ry'ihuye ihuye harimo Cote d'Ivoire Marieri regionale. Nese abana imyaka bagejeje. Urayibuka. Cyane se 2013 baba bafite 7. Abana rero ni bakuru barimo barajya kwiga. Bari gukina mu Academy ka PSG. Bari gukina mu Academy ka PSG. Harimo batazi se na nyina. Akaba bizi ko nyina yari umunyeshuri muri kaminuza. Ariko se ugasanga ni nk'umufara muri Cote d'Ivoire. Cyangwa yaraje kumwe n'ikipe yaraje kumwe na ikipe ariko umufa noneho turibaza twakire nk'igikombe cy'isi byagenda gusa bizaba se tuzakira shampiyona y'isi y'amagare hazaza 2020 aho rero naho twiteje abandi bana ngo no kukibwiye kuri ya mihanda yakozwe habaye agashya naho hari abana n'izi stade amahoro ziba ziri kubakwa ngo hari abametizi bafatika hari n'abantu bavuga ngo bakomoka kuri arena BK arena Remera ni benshi cyane baturutse muri arena siyo nkuru ntabwo yabibonye kurunze kuri YouTube abana ba arena cyagiye yubaka ijoro n'amanywa b'abanyaturukiya iyo nkuru ntabwo mbizi kuri Afrimax abonye umugore ufite abana babiri yabyaranye n'umunyaturukiya ageze aramwihakana ngo yageze kuri telefone abageze ese ubu ntiyagarutse ku mahoro yashoje akabanza akajya yamumenya se ariko hari n'aba ariko hari ngo yamumenye ariko binavuga yuko n'utwana twiza tw'utuzungu kabisa twiza rwose dufite po ariko binavuga ko zira business nazo ziremera hariya nazo zavuye mu mafaranga ya Turukiya ugasanga umuntu yatangiye ari bitanu ugasanga afite akabari hatari wagize ubwenge byaramukijije yakuyemo rwose hari akabari gateye ubwoba abanyarwanda benshi cyane cyane abanyarwanda haraza n'abandi ba stade amahoro ariko barabataramuboka bano bubaka muri bano bubaka ama stade narabemeye uzi ukuntu babigenza iyo ugeze nka saa munani z'ijoro bafata kwasiteri ukagenda bakayiparikara neza mu marembo ya stade amahoro baba batoto baba bari hariya nyine bagabashyiramo bakabagafatira kwa batwara bose twigendere nta gutoranya nta kintu batwara ubuze ubwenge agaruka ubuze ubwenge agaruka afite ubushobozi nibura bwo kuba yaba afite akabari gakomeye cyane ni kasitoma nziza ifatika ariko wahundi wa niki kibaye niki kibaye bizinesi ndirangira nawe kisaba bari hatari kabisa
Eba, nubwo rero. Anyway, Ferdinand abana felicitations kuri Ferdinand. Ferdinand ya graduating. Nta gafoto ke se ngo Jeff. Nta konfite kabisa. Bamwerekana. Ferdinand control room. Ferdinand na warashoje. Arashoje kabisa. IPR ariko na yeme. Ngo babajije muri ranzo baravuga niyo nzi ngo kurumva muhitinyisha gundi yabihagaze bite. Ati no tumire no tunoto. Tu kai coșe dușa? Goi, tu mă susi. Ati o mideri. O niște bungu a bătut acolo zăgășia, dacă nu mă duc am obit. Voi iar pe hara. Nu am vise gasungu, am vise gasungu. Nu am nimic cu zemuri în jurul. Ora mea nu a gări mă duc kirai naik pinze chiar. Asta mă cum mă na pori mă duc așa magase ce but. Uru mă vise vina iar nu mi-ți anu vuri. Innovation este jagase. Ei doamne. Aia n-a gări. Vezi mă duc am obit. Nu știu acolo ce nu. Nici nu știu acolo ce nu mă niar. Nu uje guseseka mu nibindi bintu ibyo by'imigongo n'ibiki byose n'uduseke n'ingagi handmade aki kigaragaza ibyo cyakure mu Rwanda umuntu akora imodoka imodoka icyano innovation cy'amere cy'imodoka iranyagirwa era mu doko n'inyagiro ya nyarabiti n'imodoka n'ini moto ariko iragenda cyangwa gute inyagiro ariko kujya n'irusize wa mugani ikoze ntabwo n'imodoka n'inyagiro bayikoreye sama ntabwo bayikoreye cu cât vrei guri rămâi goziato. Abia am gombat cu bici, gaba care vine din acea locuință. Nici ani grife bătut. Na, monoiul nu știu cum se gata ruzura. Mese la bici gahogut. Abia la ruzuri va rămâne. Oh, cu răgazi. Vrei guri manual. Agasete. Ai vama kiruk. Vago magușa că nu hema. Na, gogira. Ca ifuni cafea. Modul ca ijeran ezar. Ei, gogiri nici bucoze curi tivini legi fati. Acum ni baia cozi. Modul. Vezi gogiri nici baia nu. Acum ni baia cozi. Modul ca ibiti. Ma mușim. Zuma, mama na gogiri cozi. Gogiri dinam. Dinamu na chimchimu ati. Dimiri care gogiri. Dem, amuri a cozi modul ca ibiti. Avanul gogiri zuma micuaje. Ma mușim ibiti. Micuaje. Aia. Nu zima zucora gaba. A cozi cura muru. Are muru. Nu curi maxim amu. Imi trei chiriza murguana. Tu adu fit. Siga mari caminoza. Umurga mari caminoza. Niu muru fit imi trei chiriza. Ucori modul ca bat. Ia. Iva. Imvuri gua akubwa. Oya ni nini ya kwanza mwishimiye. Nibi nazabiko. Birari hivi muturage umuntu w'umwana nyine total. Wewe utageza amahirwe yo kwiga wifite ubwenge bwe. Ariko mu modoka ni modoka isanzwe bashizeho kava ibiti. Ni ibintu babayisambuye bagira. Ibyo ni umuntu w'umwigana jano yapfuye ayisambura. Ino naho umwemeye. Ayisambura kayiko. Wewe ntabwo nabwo sinanamwemeye ku rwego runoroye. Nanamwanza nanamupinze cyane. Kubera ko niba mvugwa radatera imbere. Niba ufite umuntu, niba ufite niba twiye gutuzuka abanyeshuri ba kaminuza. Ku isi hose. Niba abantu bavumbura. Umuntu akuvumbura imodoka y'ibikenye. Urumva umuntu imyigire yiwe. Ko bagiye kuyimurika. Wayimuritse nawe afite nawe n'ibindi bindi. Byose ni byose barabose uri twabatwarira. Uri twashaka imodoka. Hari umuntu umwe ngo no gukora ibindi kidafite umunwa. Kuko nakiri wayibaza. Ndabibaza frere. Cyangwa idashyushya. Urundi dufite gakaro gashyushya. Wowe ukazimbwira abantu bakoze. Kuko ni kava bakuyore. Nimba uri umunyeshuri wiga muri kaminuza, tuzi neza ko ari ibyo ugomba gukora abandi bagakwiye kureberaho. Ubwo ko umwana muto azakura. Nesira muto kumuntu yayimaze. Umwana muto ntazakura. Umwana muto ntazakura vuba mu gihe ari muto mu biti. Usibye kudiza ni gukaza ikintu gatatu. Kandi bari bera kugura imbaraga na gushyira bikajya nk'umutaka. Nese ibura izano zano ano za Harvard. Abanyeshuri bose umva ngo yakoze. Ngo yavumbuye iki? Yavumbuye urukingo bavumbuye urukingo nu itsira y'abanyeshuri bayumva na wacu ni navumbuye imodoka mu biti none z'ubwoje bigende kandi yakoresheje moteri isanzwe we yafashe moteri yafashe imodoka arayisambura ukayisambura ugasiga kuko ari imodoka ari moteri amapine warayabonye ibinyo te nundi biraka kayita designing nuzi ondo hano hepfo ntateranya moto ese ni imodoka y'ibikangaga ubushuko buranya yeje baje ahubwo ntabwo nfiteza ngo imvura iguye ku mugani imvura iguye irandira uyirimo we ira byose uyu mvuri kwe ugiye usize ni wabukigezeho kandi materialize ariko mushima ariko mushima abantu aya gushima abantu bantu cyo kuki cyo mudashimwe umuntu akoze nibyo uwo mwanya barakoresha yataye umwanya se ahubwo wamufunga yataye umwanya se ukomeye niwe abantu batakaje umwanya muri uno mwaka aya uzi kumara umuntu ikira kintu shyiraho ari urukanga urimo urashyiraho kandi yanatakaje cash zihe abashyizeho cyo kera ikigo ya pratique abashyizeho ari ikigo ya pratique ubereho ndazaro uzakora inka ruzakora ni modoka na imeze kuri yakira ngo aruzakora inka bajye bayisuka mpa amazi kugira ngo uzaro uzakora inka bakajye bayisuka mpa amazi kugira ngo ugiye nda kugira ngo ugiye nda
Nishuri wa kaminuza sha. So reka rero twitangira ikiganiro cyacu nyirizina kabisa turi kumwe na Jia sana Serije bimeze bite ku isoko. Jia sana ngo kombe gura amafaranga 200 ahanose uraza kuba uyasanga yabikozwe mu mwembe yabikozwe mu icunga yabinikozwe muri pome ndetse uzosukaresha tushaka kuzitaranya kongeramo n'inkerwa n'ubwoko bwa kane. Ikindi kandi rero uraza kwisanga ama hoteli ama supermarché ama cantine utubari kumvuga mu hoteli ndembe bakandeba se ntago urajya muri hoteli runaka ngo usange mu jiza se. Oya nabwo mu Rwanda hose. Mu Rwanda hose zirahari. Urambaga kuri 08-22-13-14-44. Kubwo ushaka ibindi bisobanuro cyangwa ushaka kuranga. Iyo Rwanda se ko byageze rutarante bimeze bite? Nturajya kumusura. Iyo Rwanda agomba kubikurikirana ku munsi wewe. Nturajya kumusura. Kugwa andi makarita. Ejo uzamutera. Ejo byaje. Iyi jingo ushaka ko ufite cyabiri ukaita hahisha igihumbi. Wamara kwirumva zukaitweza. Jia de. Icyabiri kigatuma tukabantu. Umudugudu ukawumara. Banje z'igihumbi. Kubera icyabiri cy'amafaranga ya 200. Geta bigaramira kuri WhatsApp. Abantu karasibira. Abantu kabatesha umutwe. Hanyuma muri Gorilla Games babwira ko uyu munsi bafite umukino wa final ya UEFA Europa League. Barakubwira bati rero uwo mukino profita. Ukoresha Betbuilder ibintu bigenda neza cyane. Betbuilder ukora gute chancele? Betbuilder uburyo ikorwa abazungu umuneta nyikora mu kanya ndibutse siko ntayikora. Betbuilder uburyo ikorwa ni uburyo ushobora kuba wafata ipari yawe imwe ugashyira amahitamo menshi agiye atandukanye kandi ukabikora ku mukino umwe. Urugero nyine nko ku mukino uribuze guza ikipe ya Sevilla ndetse n'ikipe ya AS Rome ushobora kuza kuvuga ko AS Rome iribuze gutsinda half time full time icyo cyambe nyine n'umukino wose ukaza kuvuga amakuru iribuze kuva mu mukino ukavuga n'amakarita y'imihondo cyangwa se y'imituku byose byo bifuza ukaza kubishyira ku ipari imwe ubundi washyize amafaranga 200 kuzamura nkungu b'umukino kugeza amagenga ya muri Gorilla Games y'ikipe ya FC Sevilla kubye 2090 urumva hanyuma 2063 mu gihe Roma ikubye 2090 kunganya kwazo ni gatatu ni ukuvuga kuba barangiza 2090 banganya wende bakabajya muri half time draw half time draw nta ngo byasaba kujya kuri website ya Gorilla Games half time draw buriya niba ari sho iyo bimeze kuye ibone ekipe ziri ziri balance n'uko urabona ko ufite ko bende kubeka bibi akenshi buki za afite mu draw cyo cyambere kunganya nayo biri muri kabiri guko na bitukura urabona ni nkaho byegeranye byose yego. So ubwo rero ngayo nguko mujye muri Gorilla Games mwandikishe mu nyizi kuri kanda kanyeri 8 urwego cyangwa se ugatinya ngo kubasha takadomo kuri Gorilla Games akadomo com ariko Serge banafite yitwa Weekend Jackpot. Yes banafite yitwa Weekend Jackpot. Weekend Jackpot rero uburyo uyikora ni uburyo ujya kuri y'eshatu akadomo kuri Gorilla Games akadomo com ugahita ujyanditse GG Jackpot urasanga rero imikino 10 baba baguhitiyemo iyo mikino 10 yose rero wowe ukora prediction ugakoreba uburyo iyo mikino izagenda bitewe n'uko umusesenguzi bwawe cyangwa n'uko wabitekereje byazahura n'uko iyo mikino yarangiye ugahita wirira miliyoni zawe 10 washyize amafaranga 500. Okay. Hanyuma rero mbere yuko tujya mu ngingo nyirizina kambanze ngire amakuru nkura mu nzira cyangwa se nakitabira ntega ingingo y'uyu munsi reka nkubwire ko muri Rwanda Taekwondo Federation ubwo ni RTF ubwo ni ishyiramo ry'umukino wa Taekwondo mu Rwanda mu mpera z'icyumweru barafite irushanwa rero mpuzamahanga rya ubwo ni ukuva ko tara tugeza ku cyumweru ishyirahamwe ry'umukino njyarugamba wa Taekwondo baravuga ko rero bafite irushanwa rya Korean Ambassadors Cup y'umwaka rizaba rikino ku nshuro yaryo ya 10. Korean Ambassadors Cup y'umwaka rero izatorwa n'abakinnyi 250 bavuye mu makipe 30 harimo 23 yo hano mu Rwanda ndetse n'amakipe 7 azava mu bihugu bya East African hanyuma rero ubwo rero irushanwa kandi rizakinwa hanezize imyaka 60 ishize leta ya Korea cyangwa se Repubulika ya Korea n'iy'u Rwanda bikorana neza cyane. Ingengo y'imari rusange ni ngo kuzategera abakira kipe izaza muri demonstration ibintu byose mbese buri kantu kose bizatwara amadolari 70 ubwo ni ngo miliyoni 70 z'amadolari cyangwa miliyoni 70 z'amanyarwanda. Abazitabira rero imikino bazinjirira ubuntu hanyuma rero kandi abantu bazashimishwa no kubona iyitwa The Kikon Demo Team izava mu gihugu cya Korea. Mu gushyingura rero mwaka ushize bw'imikino cyangwa ku nshuro ya 9 ikipe ya Police n'utwaye igikombe nyirizina urumva nibitse igikombe hanyuma mbere yuko ingingo ya kabiri yo niyo y'umunsi y'amavubi turayisimbuka ahubwo ngiye ku mavubi y'abagore ikipe y'igihugu y'abagore rero igomba gukina n'ikipe y'igihugu ya Uganda mu mikino ibiri bazakina hagati ya tariki 10 ndetse na tariki 18 z'ukwezi
kwa karindwi bwo no gutaha kora ko niko ngiye natangiye kora ko turi kwa gatatu ni kwa karindwi hanyuma ari kipe zarokoka hagati y'urwanda na Uganda kuko bazakina match ebyiri izarokoka rizaje guhura na Cameroon bari gushaka iki gikombe cyangwa se iki cyo kujya mu kino Olympics zari mu gihugu cy'u Faransa mwaka utaha muri UEFA Europa League rero baraza kuba nabo bakina ikipe ya Inter Milan ikihura ni ikipe ya AS Roma ikihura ni ikipe ya Sevilla n'umukino rero utangira ku isaha 3 hariya i Budapest kuri Puskas Arena ni stade yitiriwe Puskas rero n'umukino ukomeye cyane nawe bitiriye igihembo cy'umukino utsi igitego cyiza mu bihembo bya FIFA ni stade ya 1337 n'abantu 1015 bicaye neza hariya i Budapest mu gihugu cya Hongiriya Roma rero kuri ubu itozwa na Jose Mourinho birumvikana ariko ifite iki gikombe yatwaye 91 kicitwa UEFA Cup mu gihe Sevilla yo ibitsagahigo ko kuba ariyo kipe ikufite ibikombe byinshi ko ifite 6 inahiruka cya 2022 niyo yagitwaye hanyuma kandi ukamenya ko Pep Guardiola ariwe wabaye best coach of the year muri Premier League yatwaye igikombe cya championat ari na finali ya Champions League urumva ko na FA Cup urumva ko n'umutoza ukakaye hanyuma kandi umukino wa nyuma Pep aragomba guhura na Inter Milan tariki 10 z'ubundi rwose kuwa gatandatu muri Manchester United naho baravuga bati tuzakina finali ya FA Cup Anthony Martial rwose yamusiringa injari imugaritse ngo rero bakinaga na Fulham ku cyumweru birangira agaritswe haje bwo niwe wenyine udahari na yongere ku bandi batari bahari uno Anthony Anthony Matheus Santos imbumbe nayo ni hadi nawe ntabwo hari na Martinez ubwo ngaraje na cyane mvune cyane na iri hanze imbumbe haje bwo nibande murabafite ariko benshi we na Phil Jones Ariko tujye ku ikipe y'igihugu Amavubi. Ikipe y'igihugu Amavubi. Amavubi versus Onana. Amavubi Stars. Urumva? Nabonye kuri Twitter umuntu uri kugira kana avuga kuri Onana bareba ari kumutuka ibitutsi nka 700. Bati muramubaza iki se? Gerageza uvuga werekana uburyo Onana adakenewe kubaho. None se ubundi tuvuga ngo tujyayezwe werekana uburyo Onana adakenewe. Onana je zabivuga mpaka atagikandagiyemo ngereka nkubwira Onana ntago ari umukinyi ukwiriye gukinira Amavubi nubwo hari n'amandi tujogarukaho nabo ntacyo bazadufasha ngiye hari ikintu kimwe nibo ngaho bareyo nimba nabareyo cyangwa abantu bakunda umupira bakanarengera birengera ntago ukunda ahubwo ni ukuba mu bujiji barirengagiza pe ntago ari ukwirengagiza ariko wirengagiza ari ikintu watekerejeho kuko data nabyo ntago ndego umupira football mu Rwanda irimo ijiji nyinshi wirengagiza ikintu ni nko gukora icyankana Ni wewe wangu kugite ngo atikira na cheese. Ndabizi ko ari cyo ariko kanyura. Wabi tekereje. Ariko abantu n'amore barashaka ko onanaza mu kipe y'igihugu amavuno. Nizo miliyoni 20 mutangazaje yavuze nazo ntaza nazo bizi. Azikoresha iki se? Nta n'ikintu kimwe ngiye mbona je. Akora iki nyine? Kuko aze gukinira amavuno. Bitanga iki se? Kuri kangahe? Amanota u Rwanda rufite amanota 2. Tuje kubijyamo. Rwanda rufite amanota 2. Uyu nguye ari we muntu uribuze kubita Mozambique na Senegal agaca kwa bakuri bari akaza gutsinda ibyo bitego ku buryo turibuze kwikarifia kubera Onana. Ariko Onana arusha abakinnyi bakinana imbere mu gihugu. Ariko tumuzi kuri Club Brugge ni turabona mu ikipe y'igihugu. Rega nese dusanzwe mu kinyo kirimo turi mu ikipe y'igihugu. Ni ibyo nyine risike nk'izindi zose. Nese kuki Amavubi hari giye agera umukinnyi akabona akora pe ya mbere. Si performance ze muri club. Reka bajyane mu ngingo ingingo imeze itya. Yego. U Rwanda rwabayeho rukinisha abakinnyi bari natiralize sibyo bamwe baraza biranga abandi baraza birakunda hari n'abakinnyi bajyanye igihugu bajyanye Amavubi muri kane barayafasha gukina hari n'abiyongereyemo igihugu kigiye gukina nyuma yaho nanone barongera babigarukamo ariko babigarukamo mu buryo budasa n'uko mbere byari bimeze bazana abakinnyi bagenda barafloppinga bamwe bagiye mu gikombe cy'isi cya Mexique hari abari biyongereyemo nabo baba flop benshi nta n'umwungu abenshi nushobora no kumenya niba bagikina nta kintu ugeze bamara ikipe y'igihugu noneho tongeye tugarutse nuze niba ubyita neza umurisa ngo tubazane demba iyi nkundura twagarutsemo nta n'ikintu gihari tubona donc imibare iyi turi imbere yatuma tongera gusubira muri kane ari ibyibushye cyane ku buryo donc nta na urebye imibare ihari nta cyabakabe kitwirukansa kugira ngo tujye kuzana izo mbaraga zindi zidufashe kuko ntacyo zigiye kudufasha ntituri abantu dusabwa inota rimwe ntituri abantu dusabwa amanota abiri ntituri abantu dusabwa byibuze kunganya iyi nkundura iraza kudufasha cyangwa iraza no kwica ibintu byose ariko sinzi
akenshi ari nabonye nabonye ku social media baba bari kubarira bino bintu muri no muri no qualification turimo yo muri Côte d'Ivoire ariko ngenda yibara nkaho yarangiye eh kuko tugiye kwinjira ku mukino wa gatano asigaye imikino ibiri match ebyiri ni nkaho urumva niba twinjije muri ku kigero cya 70 mu mikino tukagabe dukeneye qualification tugifite amanota abiri bishatse kuvuga nta n'ubwishingizi buhari bw'uko niba onana tutamwemera nuwaduha n'undi mukinnyi navuga ko wendi burayi utarakina national cyase niyo FIFA ya itegeka mu kamudo si twizere yuko naba yapfa kudukura ku manota abiri cyaje yaduha qualification ahubwo mbere na mbere twabanza tukareba ni ikiragano nyine kindi cyabayeho cyo kigarutse tukareba n'umuntu uri ukigabe cyangwa se uri kukigarura ngira nabikira kuno mutoza bafite uyu nguyu mutoza w'amavubi ahanini wanakoze ikosa ryo kuzana wa musaza ari nawe ibintu byatangiye ya ari nawe ibintu byatangiye nge nabibara yuko nabara ko buri gihugu buri za gatungo n'umuhungu waza imana yakinze akaboko habuze gatungo mu Espanyol rwose azakinira u Rwanda nge nabara ko buri gihugu iyo gitangiye umushinga rwera muri sport nagabura umushinga wako kanya nabonye wabaye umushinga wako kanya ni uyu nguyu watuye mu gikombe cya Afurika kuko nabwo nibwo bwari buhari hashize imyaka mike u Rwanda ruvuye mu bihe bigoye aba bateho no kugira ngo ibi bintu bikunde turakora inzira zose zishoboka tugere zirita nibura zipika ku kurana mpuzamahanga icyo gihe rero umuntu icyo gihe navuga ko igihugu gisengera umugozi umwe uri kimwe umuntu aba yarateranye abantu cyangwa se bisa nk'aho biri ku Rwanda umuntu akikoreye ibyo ashaka niba u Rwanda n'amavubi na Ferwafa bemeye kukwinjira mu nanone mu kongera gukinisha abakinnyi navuga ko ari abanyamahanga njye nawe bari umushinga urambuye ubwo imishinga iba ari ibi hari gutegura nabi kunaniye nshobora kuba ngiye gushaka produit fine rero ngiye nzajya nzikoresha uko nguko nzajya nigurira ngende ngura ngiye gushaka qualification icya 2024 kangahe ngure mbe mfite n'abana nabo barimo baze bagende bibungikana nyuko nguko niko nabibara ubwo ndashaka kubanza kuri aka mbere ntabwo ndi kubibona nabona ntabwo ndi kumubona mu kuba ari ikintu yafasha mu ino qualification yo muri Côte d'Ivoire nabibara ko wenda ku myaka yaba ifite yadufasha na qualification z'igikombe cy'isi ndetse wenda n'izindi z'igikombe cya Afurika gitaha na cyane mu gihe yaba ari mu Rwanda ndetse na za sekafa n'indi mikino wenda yabasha gukina mu gihe aba gifite forum ikiri cyane nabanza gukora mu nzira ikindi mba wenda nahita ninjiriraho ni ibintu byagira ikintu bifasha u Rwanda kuko mbere twemera yuko ibihe byiza twagize byabayeho ko twe dufite abakinnyi nakitaka n'abanyamahanga ndetse n'umwanya mwiza u Rwanda rufite ku rutonde rwa FIFA w'64 twawugize ku cyagihe cya Birori Dadi na Constantine ubwo twashaka kujya mu kintu cy'ikombe cy'Afurika bikaza kwanga kubera Birori Dadi iki gihe twaratsinze u Rwanda rwaratsinze rugira umwanya 34 bivuze ko n'ubundi hari imbaraga zindi zari hari n'abandi bakinnyi twari tugifite nabo bari bari mu nubwo nyuma hari abasubwe n'igihugu gutyo nyine ukuntu byabaye na mbere tujya mu gikombe cya Afurika byasabye ko hari abakinnyi bandi twifashisha turi amaraso y'amanyarwanda pire bivuze yuko bivuze ku gukirisha abanyamahanga hari igihe wasanga u Rwanda bihari ikintu byarugezaho mu gihe baba bazanye abanyamahanga beza bafite itandukaniro batanga ubwo ngubwo nacyo icyo kintu cya kabiri wabajije njye ndemera yuko gukirisha abanyamahanga hari igihe byashoboka bitewe n'ibihe twabayemo binagaragaza ko ibyo bintu bigize gushoboka seri we bite rero gukinisha abanyamahanga mu kipe y'igihugu Amavubi sibyo ntabwo nicyo kintu cya mbere kwanza kigomba kuba amahitamo yacu ya mbere ibyo byo rwose kubera ko ekipe nasiyonali yose ikomeye kuno mugabane kwano ku isi yose ikomeye akenshi usanga uretse wenda za Senegal ziba zarahereye hasi ibintu byo ndaza kubigarukaho ariko akenshi usanga iziba zidashoboye guhera hasi zihita zihera kuri abo babonye kwanza hehe muri shampiyona yabo ikindi kintu umunyamahanga byanze bikunze agomba kuba yemewe ariko ushoboye nanone ikindi kintu cya kabiri rero kugira ngo umunyamahanga abe yemewe ni iki sibyo umunyamahanga kugira ngo umubone ntabwo uzagenda uvuga ngo njye gushaka Gerard Gou ahari gukina ngo umuzane muri Afghanistan kwanza abanza sibyo Kazakhstan kwanza abanza urukumva kwanza abanza wowe uzana umunyamahanga atere shampiyona mu Rwanda sibyo ushobora kumuzana ntayitere uko nese kwa ariko nyine uzamuzana nazo baramubonye he nese uzaguza umunyama oya oya ntago ari ngombwa kazi kine mu Rwanda nge ni kuvuga ikintu cyaje kuvuga simvuze ngo aze kine mu Rwanda kugira ngo umuntu umunyamahanga ariko reka ngo ahubwo babanze banamenye yuko twebwe ikintu cyambere tugutekereza ku kipe y'igihugu Amavubi sibyo ariko ikipe y'igihugu Amavubi abakinnyi bavuye ariko umukinnyi wakabaye mu menye ikipe ntabwo mumeze n'abakinnyi bavuze abakinnyi ikipe y'igihugu Amavubi abakinnyi ikipe y'igihugu bavuye abarundi abantu batsirima niba ari Tsirimansi niba ari Herimansi Weimansi uyu Weimansi ukina ukina inyuma ariko se ba Cedric baciye Oya urese mwere kintu bintu byoroshye. Kuba kumenya umukinnyi kumenya umukinnyi ukina hanze ntabwo wamuyoberwa. Iyi naturalization uburyo turi gukoramo naturalization burakwiye.
ese ni uyu munsi turi gukora neutralization kubera ko turi abanyuma mu itsinda ni neutralization bize kudufasha kwikarifiya tukajyana na Senegal ese neutralization yagombye kubikorwa gute nyine kugira ngo ibya kano kanya byo tureke gutekereza Afko nizaba muri Cote d'Ivoire iyo rwose twe tuyirenze kubera none kuki turi kwivangamo n'ibindi bibazo ntabwo rwo byakwiye ko tugomba kwivangamo kuzanamo bakinyi ngo kugira ngo kireka nimba bagiye kandi arose yaramusabye kireka nimba bagiye kubanza kireka nimba bagiye kubanza kubareba kuko nimba muri equipe nationale nko bavugaga kuri level ariho muri club urukumva muri club akagomba no kuba bakamunira no muri equipe nationale avuga ati wa muntu ni uko akina muri club no muri equipe nationale yabishobora akaba agiye kumureba agatagiye kumusaba njyana yes byo birashoboka ariko twagize match amikara hanga ya mutumira kaza reka nkwere twagize match amikara sera officier katamwe no n'icyuri cyambere ngo gukora niki kintu cyambere kigomba kuvuma mitwe y'abayobozi ba Ferwafa n'ari mu batekereza kipe y'igihugu amavu bareke gutekereza afukone zabe niko sada ya ntuza yanga yajya kugura umukinyi hatari ushaka kubageza kuri finale bakayikoza no munako muri test Ya test. Haru arakano serize yatangiriye avanga ibihugu byinshi bifite abakinyi bari naturalize ariko ari reka dufatire nko dufata nka Cape Verde ufate nka Mozambique batarazaye ku muntu na za Gambia nuko na za Gambia abanyarwanda iyo urebye ku bari bimeze bitarwe n'ibindi usanga umuntu afite umwana ufite amamuko muri Cape Verde ariko yakuriye muri Portugal yaramubyariye muri Portugal bivuze yuko development yiwe iri ku rwego mpuzamahanga aranayizi ubwe ni nyanyayo nyine bari asante yaciye muri nk'iyo nani wenda yaciye afite aho yagiye acanye ndazamuka aramuzi ibyo ngibyo niyo mpamvu bino bihugu bisigaye bijya mu gikombe cya Afurika mu buryo butagoranye cyane kuko abakinnyi baba bahari kandi bagahora mu buryo reka tujye ku Rwanda kuko kutwebwe navuga ko abakinnyi benshi dufite bakaba hari nk'abo ngaho hari abana bari mu Bubiligi ngiye nasanze harimo n'amateka n'aba anaguye harimo umwana usanga afite nk'ababyeyi baba afite kesi narabibonye gusa umwana iwabo afite kesi umwana uba USA ya barahari burayi barakiri umupira ariko wareba background y'ababyeyi we ugasanga ntabwo byapfa gukunda iyo ugiye mu Bwongereza ntabwo wasanga abakinnyi bacu nta nubwo dufite igihugu cyinshi ububirigi na bakaruga twabirumva n'ububirigi ubundi noneho reka dufate noneho dufate icya gihe u Rwanda byageze gute kugira ngo tubone abakinnyi bataje no muri test kandi n'abadufashije ari nacyo kintu kiri gupfa hano uyu mutoza Carlos bamwohereje mu Bubiligi kujya guhura na Mike Trezor ariko ntabwo bahuye byaramunaniye si umuntu dufite impamvu twajya guhura nawe uwo muntu ngo niwe mudira umwohereje umutoza ngo ni umudira yaragiye ajya aca n'umutubari two mu Bubiligi bakajya bavuga ngo ndagukuzanira ngo mpa amadorari 50 we yagiye atazi naho wa leta ko nazi kudira ariko twibuke Desire Mbonabucya abona ikarita y'umuhondo wari umuhondo wa kabiri byatuma byari gutuma adakina match ya nyuma niba ari njyanywe Saidi Abed Makasa yahise w'umunyarwanda na Mr. Ticiyeho urumva ikintu urumva nyine urwego biriho ni kigaragaza yuko twari dufite hari abakinnyi babaga mu Bubiligi bari bazi kudiringa u Rwanda kuri ubu ngubu rudafite ubu cyose cya mbere ni deal ni deal uburyo bikorwa buraciriritse umuntu arimo arazana amakuru abanye nawe unana nawe uri muri Kigali ari gutanga uwo muntu mu Bubiligi bamwohereje umuntu ufite umubyeyi w'umunyarwanda bafite n'ukuntu baravugana ugarutse mutavuganye aho kugumya kubeshya abaturage uwo mwumva yadiringuye mu kigo icyo ni icya mbere niba amashami ibintu atarabigerageje Antoine Hey akaba atarabigerageje hakaba haje umuntu bita Carlos niba ari leta yemereye Ferwafa ku byintu byagaruka ntibashake n'abantu bafatika abagabo babikore aba ari byo bintu babashinga gusa arose nawe abazana abatoza afata umuntu umwati umara ajya muri Burundi uri guhirwa aguruka aganiye n'abantu baza ugiye tuyemeye uyu ntabwo yemeye tumara ajya Burundi uruka ko yigeze gutura abakinnyi 23 avanye hanze arabazana 23 bakina sekafu bakinnyi sekafu
urumwe umwe nasa ndarimo batanu kandi tebuga ati nibanye nazima 23 batanu bagasigana n'agari fo ya ni beza kandi beza n'imana fashe ko kunesa urambira urambira ngo ngo ikintu gisagwa cyambere ni iki karosorosira nakora akazi k'ubutoza ni kuba karosorosira kumubwira ati hari umwana nzivuka nyamasheke ube mu gihugu cyo cyahongiri yaravuga ati ya muzane nuza nuza karosi bamaye numero zo bampe twavuga we kimisagara uyu wari nakubwiraga ejo mundi navuze ni yamagayo mavu Karirosi urampeti yambwe yuko Karirosi muri iki cyumwe uramwana sabe muri iki cyumwe nibwo amahamagaye abahese uramwana kandi bamwe nimero z'ikera uyu nomero bazitanze kera abantu babaye kandi umwana arabizi ko nimero bazitanze hari n'abana batatanye no guhiga indangamuntu n'urwanda rutarabavugisha ariko umuntu niyo deal yuko umuntu umuntu ari na prod yo kwa kintu rwanda none ngo murashaka none ngo barashaka ngo nana oya una nawe niba tunabyirije ngo tugende no kuri case ya ona sibyo case ya ona rero ndashaka mbere yuko twe tujye ku ruhande rw'ikipe ndwamera abanyarwanda no bavugira amavubi sizi kuno bimeze tujye ku ruhande none tujye ku ruhande rwa ona wowe uri umunyamahanga ari afite nk'imyaka nk'ingahe singa 29 suri ugakatuma wari 27 umuntu w'imyaka 27 bivuze amazi mu Rwanda imyaka ibiri bivuze ku Rwanda wenda Rwanda ntabwo najya kuruha ugize uruhare rwo kumugaburira mu myaka ibiri itambutse umuntu w'imyaka 25 umuntu nyine muhuye afite imyaka 25 akaba atangiye kumugira access gake ukamushaka gukinira umuntu akemera nyine wowe ubwawe nawe wari wubishaka umuntu akemera akaba agiye gushifting wowe nawe uri umunyamahanga icyo gihugu waza for free nyine wakitanga for free biragoye ese projet umuntu amafaranga ya chef rwafa ngende nawe ndi kumwe nawe abonye nawe nyina make urikije kuna amafaranga rwafa abatemba temba guhindura nationality wo tekeze uri umunyarwanda aho bira ngo turashaka ko tukwambura ubunyarwanda ukaba umunya Djibouti ugakira ikipe y'u Rwanda Djibouti n'ukuntu nayo iri na hasi ukishoye muri Djibouti ukemera rwati ngiye gutanga cyambere abafashe risk ni risk risk abafashe kwera ko ashobora kuza mu kipe cy'igihugu bikanga nibyanga bazamurejeta avuga ati na niyambuye ubunyakameroni bwanjye n'ubunyarwanda nabwo kandi igikeneye umupira wananiye kandi noneho afite n'uko kandi nasoza bishobora kuba ngombwa ko birabwo bya kameroni kugira ngo uzakive mu gukinira ikindi gihugu bashaka no gusenyera oya afite nandi makuru agaragaza yuko abagiye bahabwa ubwene igihugu nta kintu byamariye kuko ari bakiri kubusabana no kandi bapita hotema se babusisa bafite ubwene igihugu baje kubusabana n'uko ari bire urwanda rufite n'uko ujya kugushaka umukinyi w'umunyamahanga noneho uri n'imbere mu gihugu kandi mbere mu gihugu amakuru afite arabizi ko muterwa mu gitego ariko none ubundi ikipe kuyijyamo ni ukwishora ku ruhande rumwe wamwumva neza ikipe utaranze gukuramo amafaranga wabigenza ute wowe utabona gushyira amafaranga ku ruhande rumwe unana we wamwumva ejo aze avuga ati n'ubundi ibitego mavubi n'abanye byarabuze ntawe kizaba niba atamo amafaranga ejo bazantukira ubusa ariko n'abantu ubwo ni abantu kugira mu muryango namaze kuwimura nta kintu leta nitahira tujye tubona mu muryango iki kintu gikurikiyeho bavuga yuko mu nyine ubuzima bwa muntu umwana aruhanya kuva umubyeyi akimusama kugera ku myaka 12 niyo faze y'ubuzima bw'umuntu agoraho umubyeyi ndetse n'igihugu ijana ku ijana nyine kubera ko iyo gihe reba nk'umwana ngo yageze imyaka nka 12 inkingo bamaze gufata z'umuntu hano mu Rwanda urebe amafaranga bamutanzeho urebe imodoka bateye ibirahuri akabimena abantu bakishyura kuko nta kintu na kimwe bafite cyo kuba yakikoramo urumva nk'umukuru hano rw'umubyeyi kumva ko yakoze ibyo bintu niwe nubwo igihugu cya kameroni kitabizi ariko na kameroni kaba yatakaje ibyo bintu wowe ugashaka gutwara umuntu for nothing ukamufata kuzi buriya mu bufaransa ibintu bihugu by'ubufaransa izubi biba ni ubujura biba ni nko kwiba nyine ni ugufata umuntu ukamwiba igihugu ukakiba ibi bya kamavinga igihugu buki byarabikarangira rero njyewe amafaranga onana ari gutanga ari kwaka ni onana ari kwaka niba udafite ubushobozi bwo kuyatanga ibi bintu we bivamo byose gutegura turabizi byarakuraniye urebe ko abona onana uri make ndetse no kuba wagura gukora izo tiro za tari nabyo turabona biragaragara ko utabishoboye rero aha hamwe twibera 140 hanyuma uyu munsi kugira ngo mpindure nationality turashaka $80,000 ukaba mu $80,000 by'idolari ushobora gukora wagiye wangiriza byari kuvamo babona $20,000 benshi cyane sibyo ukaba uyu munsi ushaka abakinnyi b'ubuntu donc bashaka iyo griffe yo gukinira u Rwanda uzagura muri ibyo haze ba Didier Kapeti kwe bagende urumva haze bakugera ku mukinnyi w'umukinnyi mpaka kugeza azageza igihugu kizavuga ati ibintu si ibyacu reka tubende twigire muri cycling ejo kandi turi kumwe na Nabiragiye Mark yatubwiye ati federasiyo ufatika umuyobozi wa federasiyo runaka
akaba ari na vice president iyo muza amashyiramwe muri Afrika ari muri Afrika akubwira ati ngemba muri uyu mukino atariko federasiyo ngo nifatika ati federasiyo azava na izaza ishobora gutuma umukinyi aba professionnel mu buryo bworoshye kandi buteguye ati ni ferwa yavuze ferwa amagare avuga na atletism yes byonyine ati ko numukino twipimane n'abantu tukaba twakina ati ni ibintu rero ubishyizemo imbaraga twagisohora abakinnyi benshi bakagenda atari uko hari ibintu dutakazemo imbaraga bidafite fana rugo yewe inama nagira abantu muri ferwafa ni inama ebyiri bashake nk'uko bivugaga abanyamadini bafatika ni inama ya mbere sibyo babikore mu buryo bwubatse ariko nabwo ntibikore bakaba barabikoze mbere ko dukina match ya mbere ariko nabwo ntibikore uno munsi sibyo kugira ngo bakine na Ben bakine na Mozambique ni Mozambique bamushakiye yemera sibyo ahubwo urukumva ngo urukuri yemera karakataye kina ngo urukuri ibintu bimeze sibyo icyo ni cyo cyo cyambere agomba gukora bagihe igihe kirekire ntabwo ari byo kuvuga ngo urabyutse isubikora babigiye kirekire bashaka abo bantu bagiye kwiruka nk'ibyo bintu Gerard Gohose azamushyiramo uretse wumve sibyo icyo ni ikintu cyambere azamugarure none nyamara umunsi ubundi bako muri ibintu ntabwo byakabaye icyaha gukora ikintu urwanya inyungu z'igihugu ugafata na kariyose ukamukubita inkoni nyinshi ukamurambika imbere y'abantu kuri kwegera inyungu z'igihugu agakubita imbere y'urupfu azongera umuhamagare none demba urumva icyo ni ikintu cyambere agomba gukora nimba bibananiye babona ibyo bintu batabishoboye bakora ibyo bakoze igihe habagaho isonga batangirire hasi babigihe icyo cyabo bagomba kubanza gutekerezaho ni ibintu bagomba guhigihe ntabwo ari ibintu bagomba kubyuka ngo bakore mavuye bayakavuye umuntu uvuye muri federasiyo yari perezida ava avuga ati nzi neza yuko abantu bose baba hanze nzi neza yuko akademi kansoro gwa fagahari kandi tuzo nzakomerezaho uzikurwanda ibintu kugira ngo cyo gikomeze uzikurwanda iyo gihugu gisigaye tuvanyeho bya bihugu bine biri inyuma ufashe 50 kugaruka muri ba 54 bigeze byinoza bya kafa ufashe 50 kugaruka urwanda cyo gihugu gisigaye kiri guhamagara abakinnyi abenshi bagaba abimbere mu gihugu nabandi bari hanze hakaba kimwe cya kabiri cy'abahamagaye bari abakinnyi 10 bahamagaye bakina hanze batandatu ugasanga ntabwo amakuru yabo ahagije ku banyarwanda nyine ntabwo usanga mushidikanya abantu bari kumushidikanya ako sadareka mbwiye nk'ikintu kimwe ibihugu byose niba ari Ubuganda imihamagarire yabo kuko buri mukinnyi wese akina ashaka gusohoka cyane urasohoka umuntu wahamagarwe ingombere mu gihugu n'abakinnyi 30 urazamo ariko muraza muri nka batatu nabwo kandi babitezwe kuko abo bakinnyi bari bubanzemo ufata Burundi ibintu by'ibihugu byaho uzimamvu uvuze ngo bahere mu batoya uzimamvu uvuze ngo bahere mu batoya ingero ndimo ndatanga impamvu ndimo ndavuga ngo bahere no mu batoya urukumva reka ibyo byo mu batoya byaranze nabyo byaranze si kuki babikoze bwa mbere kandi byarakunze se niba nabikoze se byarabyo dukundi wajya muri ninde wagiye hanze mu bakinnyi erega abakinnyi igikombe cy'isi cyizemo imbaraga Ufutara bikizemo imbaraga. Kabesi ni umuzamu musanze ngo w'igipangu runaka. Ni umuzamu. Zimwe uka kane kase. Yari umukanishi igipangu. Yari umukanishi. Byabivuyemo se. Yagiye musanze. Defense yose yasigaye poste wenyine. Poste we Neymar uri muri Sofia. Na Celeste umanura ikipe akongera akayizamura. Na Celeste. Hagati. Shusho ngo abivuye. Hagati. Hagiyemo Zidane wenyine. Kampala. Asigaye Zidane wenyine. Data Imana yibereye ba magana. Asigaye Zidane wenyine. Imana byaranze. Imbere. Ishusho jiste arahari. Imbereho ni atake nta numwe. Atake se nta numwe. Ucije se bagari ku 10. Yabakinaga 10. Yakinaga 10. Hanjye na butera. Imbere habaga kabanda. Hanjye na mwumbye yarabiretse. Kabanda Bonfils. Kabanda Bonfils. Ni abose atake nayo. Bingana. Urundi hande rumwe. Nabafaru ku ruhinda. Nabafaru ku ruhinda muri bugese. Itrike yari niyo nuza niyo nuza niyo niyo mpuza yabayeho. Navuga ngo yaraciye mu biganza bizima. Ariko dore ikibazo dore ikibazo nagukomeza ntabwo ari ikibazo gukomeza ntabwo dore ikibazo mu Rwanda gite kinoro bibite binagorane niyo bira abavanga abantu bategura abana bakiri bato ntabwo umwana umutegura ifite idafite championa na championa mu Rwanda muri Afrika ntabwo ari nyinshi wari ufashe championa ya Misiri ugafata championa ya Afrika y'Epfo Maroc nubona no mashampiyona uzareba abakinnyi bakinamo usanga umukinnyi akinamo nawe afite indoto z'ukuntu ibintu byagenda ariko muri nasiyonari nabo bayumva nk'abandi bose kandi aribo bafite champion ikomeye ngo mbwire ukuntu ufite champion yo hasi ukaba ariwe ufite abakinnyi benshi muri nasiyonari mbwira ufite champion itanazo idafite n'amanota kuri karaso urumva ariko ushaka kujya gufata abo bakinnyi bawe ukajya kubuza muri Cote d'Ivoire kuri champion itanazo reba Guinea yabana Biket abahamagaye mu kanya bahamagaye
nta mukinyo mukinyo imbere mu gihugu none uri mu bicyo kandi niyo irimo zahoroya zora mu Champions League wowe urajya kuratira umuntu ngo mfite ngo muhozi Fred ngo namuzanye ngo turahanga kandi koko urukundo kandi koko ikipe y'igihugu abarundi rabizi ko ufite championa idakomeye nta abakinyakizimo ni banga niyo mpamvu icyo kugira none kimwe nushobora gutegura abana rushobora gutegura abana abakinyakizimo mu Rwanda ngo basohoke ntabwo bibaho Nu, harimo nu, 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 ito hereza abakinyi hanze ntabwo bira ibintu bivaho ibindi umukinyi w'umunyarwanda agera muri Espagne agabanga hari imbeho ngashaka kwigarukira kubera miliyoni umuha bira miliyoni zo tenya vuga kandi umuntu ari mu miliyoni bamukwita prime abakobwa akabarongora akabamara yamenya ko afite amafaranga miliyoni nk'iniko rikisha yabona afite imodoka afite n'inzu ababaye mu diaspora nko n'abantu bavuga umuntu ngo bahanze ngo iki diaspora umuntu nyine akahita byihorera ariko umwana w'umugande umwana w'umurundi akina yemera yuko ibyo bihumbi 50 by'Uburundi by'amarundi ari gukinira bizamufasha kwita ava mu cyiciro cya gatatu ajya muri teste muri Turkey ibyo rero ni impamvu bavuga ngo development ibishoboka ariko aha ntabwo ishoboka ntagishoboka so reka rero dutumikire abadutumye n'abakinyi system ibipfa system ibipfa hanyuma rero Interco feeds ingufu gi ndetse na Matera Rwanda form hari ubutumwa badufitiye reka tubukurikire tugaruke mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Interco Feeds kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Interco Feeds iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Food Car Medom na Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 89 52 Cukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Yes ngaye ngo rero uko gahunda zifashe muri Interco Feeds ngo uvugire ndetse na Rwanda Form le paradis de matera nama kandi suzu bita Sam Niyonshuti Samuel bakunda kwita kazungu mu kinyo basket romuze kazungu nago muzi ape ukina mu ekipe kazungu nawo uzi kuri kwere kazungu niko bakunze kumwita kiri ya kipe yawe ya Titans turebe uramenye tangaka nago muzi Tetanize. Eh, kakamenere. Yakinaga shoot for the stars. Eh, ndakaza. Uzanya ama tetanize ubwo byapfunye. Yakinaga shoot for the stars umwaka washize. Yitandukanyije nayo. Ya kipe yawe. Azaya wo mupeta zibaro we. Nakazi. Nyine ikipe ye. Ikipe ye nicyo kibazo. Nawe umukinyi we nta kibazo. None se nese kuva muri shoot for the stars. Kuva muri shoot for the stars ukajya muri Titans n'ubu zamutse. Oya, ari kuvuga ngiye ikipe. Ubuyobozi bwiye ikipe ngo ufite kibazo na Dembe. Bidafite nanu bihuye na performance. Kabiri ikabanyanga iri ku mwanya wa kane n'atatu wa gatatu irakomeye cyane nta kintu performance nacyo zitwaye ariko nyuma yazo yizo performance ekipe dufitanye ibibazo bikomeye cyane ari nako rero twari dukomeje kuri kazungu muri basketball mu kanya rwose birahari bicika muri RDK ekipe ya PRC Kigali ku isaha y'isaa moya irabica cyane n'ekipe ya APR match ikomeye cyane
hanyuma ku isaha y'3 Espoir na Patriot. Ako twagiye. Mukina ko nabonye ari nijoro. Twagiye Espoir na Patriot. Espoir mu kanya gatatu. Espoir mu kanya gatatu batoro wakane. Nurangira 5 z'ijoro. Ku basketball na masaba ariko ni 40 minute chronometer. Espoir ari gurufuma Espoir ari gurukwanya wa gatatu batoro wakane. Espoir Espoir iri kunyanya wa gatatu n'amanota 20. Ako Patriot ari mu mikino myinshi tarakije. Patriot iyo kinyi match nke imaze match 12. Mbora kinyi 13 uyu munsi mu gizi z'imaze gukira 19. APR ni ya APR ah ina iri kuni ya 9 kimikino 11 ako APR ni APR afite mikino myinshi tarakina hanyuma rero ni gutyo gondo zifashe muri bako kandi urano kuno kera abagore bo equipe muri football ajya gahitegura rero nuko ama equipe muri basket itegura APR iki ama equipe muri basket yose yose ko gihugura na APR akoreye bwa APR zanye umutoza mushya Baide Pele la kome. Nira mikyo ni mara kuichini za hafi. Ni kwa mwila ni vila ya nane. Za tibi ya ambere, pele za tibi ya ambere. Pele za tibi ya garagaza, wanyo wita jaje fai. Ako ni mungu na tukwa jeyo? Satana. Satana, tu tukwa jeyo. Musi yu anjesi. Na kinya bjara nga yire evangitana ni tayo. Tutu nima tukwa jeyo? Ushu tijende. Na chivazo. Mwesa mwile tayari. Chana. Tutu zo kujayo. Bitwaye iki? Mwese bwa ngo tujye tukagusuzugura. Ari ari mu kigo cy'amashuri. Bitwaye iki se n'ese mashini irangira? Dare mashini irangira saa 5. Nubwo ahubwo ngo ni na umutekano ni wose. Ni umutekano ni wose. Ba saa 5. Twabikurikirana kuri ku saa 5 ntare. Kuri bitanu byanjye mfite rwose. Ah, sante urakoze kubyemera rwose. Hanyuma amavubi biraza kugenda gute amavubi kugeza ubu ngubu naya nyuma mu itsinda ya R Senegal ni ya 12 ikipe y'igihugu ya Benin ifitane irayanganya n'ikipe ya Mozambique Rwanda n'u Rwanda nyuma rwo rufite amanota 2 kora mutoza rero nawe nashaka asozi qualification mamureke nawe yigende kandi baramuhaye 2 ejo bundi iyo myaka 2 urumva urwanda rwamure imyaka 2 ukimwe n'uko muri uwo mutoza turamushakira kandi kazi. Mese ko bamwongeje kontrol nta mibare. DTN turamushyira kunoza kandi ukareka nareke. Uyu nguyu nawe turaboya. Uyu nguyu twamushakira na kandi kazi. Iyo yaba tibumbanaje. Kibaka mu handa 20. Eh. Kandi kunoza. Cyo tukamukipe bago. Tukamwitwa mukira mushahara. Tumwanda 20. Reka tumukipe bagore. Reka tumwanda 20. Hanyuma uzagira n'imbaraga nayo. 20 zo Rwanda kandi zidakira. Reka kumwe nabo bayitekerezo. Kumwe ku mukipe yabagore. Yatanje kujya kuzana abantu bari mu bubirigi rero. Nta kibazo ariko gukatekerezwa. Kumwe ikipe yabagore. twaba dukoze iki saka ivangura cyangwa se niyo yoroshye guselectinga twaba dupinze niyo kipi go ni kipi rwana gutoranya no yakubitwa induruzi kandi gutoranya n'abantu batayizi umuntu wiriwe ku kibuga agamagara amavu ameze kuri n'uyu mu kipi yabo gwategeza ari numwe ino yahamagara no ku kibuga hirirwa ubwo yakora kwanzanya umuntu wahamagara ndekumugana ni kugishukura ariko uyu mutoza ako ku Rwanda nabyo ni ibintu munazibazaho kuki Ferugafa na ministeri bakuri bagageze gukora ikintu ariko bakagikora nabi ushaka usanga abagira inama ari bo babi ugegeje ibintu byo kuzana abakinnyi wenda bandi sibyo ariko nabyo uri kubikora nabi sinari kubajya mu marishive ngo rekona amateka ubundi anabigaragaza nta nubwo basoma u Rwanda rwagiye ruzana se ku kigero cya 80% babaye flop ariko abakinnyi benshi babaye flop si ukuvugana kuri WhatsApp babaye flop benshi Nabaje nyuma yuko tuvuye muri Kana. Cyane bose bari. Bari rero impamvu u Rwanda byari byaga. Barashanguza iminega nako yuko kuri match ya Ghana na. N'u Rwanda yamubura kwa kazi. Shanguza iminega ku internet nimba ariko. Aho kuki dushobora kuza kuki nta muri fite ubujeje bwo kumvika umuntu. Umuntu ugiye kumva umukinyi wacu ngo tuzanye ngo umushyashye ngo ugiye gukina u Rwanda. Umva ngo ni rubanguka. Nawe wabona Mediane ukabona ni Mediane nyine. Nuko nyine kina ukumva nyine ngo arakina nyine ukabona ni mukino. Ariko nta mufite ubushobozi. Anaza anavuga ngo nundi uri bunkange bya bine byabaye ariko ngo nimero 16 irabi yanjye ngo wakimire reba mu masaha wakimire kosa yakoze rya kosa ry'umutuku. Ni ure urya sotse nyine babazi ko isaha n'isaha babaza ari abakungwe. Baramutse bazanye abandi nkabo nk'icumi. Ubwo nubwo byaba. Kubera ko urubanguka Steve mu ikipe yakina neza. Kina neza. Nese ngo fata ikipe y'igihugu zingizi zikomeye za Senegal. Uriya ba mediateur bafite. Ni baganaga imyaka 33 n'abakinnyi bana biketi ya 40. Ese none uyu nguye kaba abakinnyi nyine bari miri bakuye ati wowe urafata abasaba ugeje guzana bakuye ati. Sisi bindi kukubwira. Abantu urafata abasana abandi nyine barenze bo. Ako murenze. Nese buravuga ngo bamukirisha nabi. Abasanze mu Rwanda babaye. Arago no gukirisha nabi. Abo zazi ko ari kongwe. Akigira umuntu wadanje. Uzi ko nyakwigenda amafisango 2 2 7 ngira. Azazi ko ari kongwe kigira umuntu wadanje. Yafashe eto.
Urwanda rwanatsinzwe eta kagenda avuga ngo yafashe ntacyo ngo mbonye umuntu yafashe eta ariko yafashe eta ariko yarabizi neza yuko hari abandi bakeneye gukinana nabwo bakomeye avuga ati ni inkuru ko saruri buze bande se ewe bagaba mafisa ngo kumwanya kinagaho yarafite ubushobozi kumujyana muri axe ukabana ukora mu kicya kuri gatandatu kandi yagiye muri axe kugira ngo migi akine Makari mafisa wako anawo zaje yagiye muri axe ahubwo mu guti bugutya umuntu baravukiye gukina umupira urekibi ngi umuntu bagafite nisha aravuga ati rero bagafite nisha ari ibintu ndi guhomba ati mafisa ngo jya muri axe none umigiye nkinyere gatandatu yego kuko yari kunyinyera gatandatu ari hanze mba ndi guhomba ibintu byinshi mba nishi imyanya ibiri cyarimo ahubwo wejya muri axe noneho nujye ubona bikaze uzaje ukina nyine wegera hagati reka rero nkwereke ushobora rero mugiye gukina umupira kandi ubwo mwamaze kwivuga amafaranga yabo nabo kujya kujya kwirongorera abanyarwanda kandi bari abantu amafaranga menshi babona babonaga ya ese ahubwo abenshi banakinaga ku mafaranga nyine umuhaye aho batewe ba match tujye gutera murampere dollar 100 n'igihe yaza bakiye cyo mu Rwanda se bakiye cyo mu Rwanda nibo bona bus melody yagiye gukina mu mose we amafaranga I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. So reka rero dusoreze aho ngatuzana yakomeza ejo ngo bazahamagara amavubi nk'izi saha ejo azabatereka hanze bagukirana Mozambique amavubi se Chipe y'u Rwanda hari amasaha 20 ngamavubi yahamagara ku mugana w'undi bagiye muri za Chelsea bakagura abakinnyi harimo abakinnyi bashya amadira arimo nabi ntabwo diriwe kuri kuri WhatsApp so reka rero twe dusoreze aha ngaha Demba wakoze cyane mwanya tubanye muto ariko n'ubundi ejo bazahamagara ngo n'ejo bundi uzagaruka rero tubwire Demba niba bahamagaye ntabwo twongere kwa gatanu uzagaruke tubirakare n'izo tubirakare mu twakuri reka tusige mu butumwa bwa Star Times Nobilis Matradoma ndetse na Ahupa ubwo rero hanyuma tuzasubire ku munsi w'ejo muri Sports Zone yo kuwa kane ubwo ukuntu ukwezi gutaha tuzasubira ukwezi gutaha by the way.